Turi kwa gatatu tariki 30 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2024 tukaba tugarutse muri studio bwa kabiri uyu munsi aho dufite amakuru yihutirwa cyane breaking news banyarwanda banyarwanda kazi inshuti za radio umwe maze iminsi mu biganiro mbabwira nti izi ntambara za Paul Kagame turimo kubona hariya muri warikare muzitegeho byinshi kubera ko ari wagiye kubera impinduka ikomeye cyane ko twese abantu bakomeza bati ese kubera iki Congo idatangiza offensive kuko tuzi ko ikoresho byose byaguzwe abasirikare bahari abasadeke bazamutse bazarendo bose bari standby Kagame akomeje kohereza abasirikare bagumye bafata utundi duce noneho ko binjiye muri warikari z'intambara zihagarara ko na sesero fewe ntacyo azubahirizaho aho gusanga FDC arimo irimo kubahiriza serofe tujye kwitareba bazarendo mu buryo butunguranye hanumwe rubyiteze Perezida wa Congo Felix Chirombo Fatshi yagaragaye yakirwa na Museveni Entebbe Perezida wa Congo Fatshi akaba ari mu rugendo rw'akazi rw'iminsi ibiri niki bagiye kuganira twe dusomera dusomera urupapuro mwe bashifunze maze iminsi tubibabwira aho tutakumwe mu kiganiro ejo nababwiye nti iyi ntambara ya warikare muyitegereze cyane kandi muyiteho kuko niho hagiye kubera impinduka intangiriro ya ya ntambara Kagame yifuje muri Congo narababwiye nti amakuru menshi mfite nashobora kubabwira iby'uruzinduko nta kintu we nashobora kubibabwiraho ariko ibigaragara byo twarabibonaga kubabonye abakuru b'igisirikare ba UPDF bajya ikinshasa gukubita ibipfukamizo hasi harabibwiye ko ari ziriya ngabo yamari ya maoperasiyo bafatanyije muri za ituri na bunya mu guhashya ADF naru ariko twe dufite amakuru Museveni yari yatumye bariya bakuru b'intasi n'abagisirikare kubwira umuntu bita Fatshi ko bakeneye kuganira twabyise ngo abakurikije ikiganiro cyanjye navuze ngo UPDF yagiye gukubita ibipfukamizo ikinshasa irimo bitambuka nabwi ni politiki iridunda politiki ni tenesi naga tenesi karidunda kandi nta mwanzu uhoraho ni nayo bivugiye hano mu kiganiro kimaze iminsi n'itanu muzagire mu gikurikire nabwi nta makuru mfite ariko ntababwirira hano intaki no wari kare muyi hanje amaso kuko azaberamo impinduka urakiye biraba bira dumwe n'ibyo tubabeshya mubita Fatshi akaba rwose yafashe ubutemi kirere mu gitondo cya kare saa munani yarashyitse rwose hariya Entebbe aho yakirwaga na mugenzi we Yoweri Kaguta Museveni bagiye kuganira iki mwe mwese mwakurikiranye iyi ntambara kuri radiyo y'ubumwe nta byinshi ndaza kubivugaho n'ibigiye kuvugirwamo kugira umenye ibyo ari byo arava hariya Entebbe anyura Bujumbura guhura na umuroge wiwe sono umuroge Evariste Ndayishimiye bagiye kuganira ibiki ibyo nabyo ntimubimbaze kubera ko twabonye kuri radiyo y'ubumwe ibi byose tubiziranyeho narabwiye ngo wari kare igiye kuba game changer bino ntambara ya RDF M23 na bariya ba fatanyabikorwa bose bari inyuma ya FC ya Nanga bariya bose iriya wari kare RDF Kagame yifashe ni porte d'entrée yo gutuzamuka Kisangani ujya muri za Manema
cyangwa umanuka ujya zawe ujya muri side ikivu zawe uvira hariya hariya wari kare hari ikibuga cy'indege cya pinga ndetse hari n'amabuye y'agaciro menshi cyane hari ibirombe byinshi cyane niyo mpamvu ubona uriya mugabo yavuze ati goma twahitayeho umwanya reka turebe hariya ibi bintu ni ibintu bikomeye cyatuma tureba kuri radiyo umwe nababwiye UPDF yagiye gukubita ibipfukamizo i Kinshasa abantu ngo buriya ni ukubera iki ngo Fatshi ngo ntazi ibyarimo ariko navuze ngo iyi no ntambara iyi mu rundi rwego ni ntago ari intambara ya Paul Kagame yateje cyangwa n'aba Museveni izi ntambara zifite abo twakwita ba masters bazo izi ni intambara zihuza ba super power Kagame ni umuntu ufite abakozi ajyanamo ni nk'uko waba uri umusutireta bakubwira bati hari ikiraka gihari dukeneye abasekirite bakubwira bamubwiye bati kadoderigado wa mugabo we duhereza abantu bajye kuducungira gaze yacu agahita yirukanka n'ibyo akora izi ntambara zirakomeye cyane nk'uko twamye tubibabwira mu by'ukuri mukaba mubona ko kuri radiyo umwe nari nanze kubabwira ibigiye kurikiraho bitaraba kuko bishobora gutuma n'agatsiko gahuruza inshuti n'abavandimwe nk'uko cyagiye Felix yatumijeho abaopoza b'abanyarwanda bose ngo bahurire i Kinshasa Kagame agahaguruka yirukanka ajya kwa makuru makuru agafata rutemikirere yirukanka akajya kwa Fatshi ati nyamuneka nyamuneka uramenye tuzabiza ibibazo tuzabikemura mu bundi buryo ariko Kagame yagiye abadesova Kagame yabeshye Abanyamerika ko zazivanamo yabeshye ruswa yabeshye na makuru ati rwose makuru abwira Fatshi ati Kagame yanyemeye ko agiye kuzivanamo rwose ihangane izo drone buzimanuye none uyu munsi nk'uko nabwira mu cyumweru gishize nabwini ino wari kare muyihangeho amaso kuko ni impinduka n'isura nyayo y'ino ntambara mugiye kubona aho nabwira ariko mwabifobaganimwe byo muri RDF iyo mubona Kongo yibitseho drone ziriya za Sukhoi 57 yibitseho ziriya za Jagwa yibitseho ziriya ndege zikomeye baguze mu Bushinwa bibitseho ziriya ndege za Mwari zavuye muri South Africa bibitseho ziriya ndege baguze muri za Sukhoi nazo zitandukanye hari 25 gusa bagifite hari 57 hari n'izindi bo gutumiza mu Buhinde hakaba noneho hari n'imbunda z'ubwoko bwose bintu byaguzwe byirwa bigwa kuri za goma mureba n'ibindi bigwa handi tutabona kugeza ubwo Fatshi yavuze ati ngiye nshobora kurasa mu Rwanda hari hose n'ibiri goma cyangwa i Bukavu memu n'ibiri Lubumbashi cyangwa Kisangani nshobora kurasa i Kigali ibyo byose Kigali barabizi ariko ntibirakoreshwa abantu bagumya bibazana ibiki none banyarwanda nshuti za radiyo ubumwe iki kintu ntabwo nakibesheho abo twari kumwe mu kiganiro iminsi ibiri ishize narababwiye nti iyo wari kare hari ikintu kigiye guhindura kandi cyihuta amakuru mfite ariko ntayo ndababwira ko nari mbizi kuri urugendo rugomba kubaho amakuru yari ahari kuko kuva UPDF abayobozi ba UPDF bava i Kinshasa hari amakuru menshi nari mfite mu butasi nababwiraga ntacyo ndabivugaho n'uyu munsi ntacyo mbivugaho ku biganiro baganire cyangwa bageze gute ariko icyo nzi yuko murabizi neza ikigenza Felix hariya i Kampala kandi nabwiye ngo Dr. Kambanda Prof. Kambanda niwe ugikunda kuvuga ngo Museveni ikarita ziwe ngo azikina azihishe mu gatuza ntabwo ushobora kuzisoma hari undi muntu njya mbona kubabwira ni Museveni nk'inyawo k'agapusi ntabwo ushobora kubona ipusi nayo buryo ikora ibintu byayo mu ibanga rikomeye Fatshi na confidence amanutse mu mwita ngo abanzi agiye hariya ako nko tubizi cya kibazo kiri hagati ya Paul Kagame na Museveni nubwo hari ibyo bajya bahura mu nzu ntambara zitangira turabizi ko baraho ngo bari mu 23 bivuriza i Kampala bagira gute bamuhoza babirimo n'iki ariko hari igihe bavuga ngo umwanzi w'umwanzi wawe aba ari inshuti yawe ushobora kumugira inshuti yawe easily kandi muri politiki ho nabwira ngo nta mwanzi uhora ubaho nabivuze nti UPDF ntabwo aribo bijyanye n'Umuseveni yabatumye bagiye gukubita ibipfukamizo i Kinshasa abantu ntibabyumvishije ngo buriya ngo barimo bamanipuletinga baragira gute none Fatshi agiye i Kampala kubona na Museveni
uzinduka iminsi ibiri amanuka anyura i Bujumbura ahure na Evariste Ndayishimiye baganire, ndimo mbaza ibyo baganira, ariko inshuti za radiyo y'ubumwe tubiziranyeho ko ni muri ya gahunda yo gutangatanga uriya mugabo wa Kigali. Narababwiye ngo intambara y'uyu mugabo izaba nk'umufindo, kandi narababwiye ngo uburyo Kongo irimo yiteguramo intambara ntabwo ari ukuzarwana n'u Rwanda, kuko ibikoresho imaze kugeraho byaba ari ukurusiba ku ikarita y'isi. Iyo tuvuga intambara ni amafaranga, intambara ni ubushobozi, intambara ni diplomasi. Diplomatically Kongo yarangije gutsinda, Fatshi yarangije gutsinda agatsiko. Economically naho niko bimeze, militairement Kongo nayo nibigeze, nubwo abantu bibaza ngo kuki badakoresha ziriya ntwaro bafite, ziriya ntwaro nazo zifite amategeko zigenderaho no gukora ibintu mu buryo buri clean. Kandi ikibazo cya Paul Kagame yambabwira ngo nyuma y'ibi byose mwe mugumya kwiruka inyuma ya Paul Kagame mwivurugutira mwuko kumena amaraso n'ubugambanyi, nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Fatshi nyuma ya UPDF ikintu cyaza kubita ifukamizo, Fatshi ari mu mubonano tete a tete imbonankubone na Museveni. Reka Fatshi nababwiye ngo ni umuboxeri n'indwanyi, nta bwoba afite, ntabwo nka Kagame nubwo ari umwicanyi cyane atuma abandi atigirayo. Fatshi arentebe kubana na Museveni, mesaje agiye kumuha. Njye n'abo nshuti za radiyo y'ubumwe tuyiziranyeho kandi tuzi ko iyo mesaje ijambo rya mbere baraganira ari Paul Kagame. Ibi bintu byo mubyumve ko ari uko bimeze, tukaba tuzakurikirana ibi byose tukazagaruka ku biganiro birambuye arangije tour arimo avuye n'i Bujumbura kubana na Evariste Ndayishimiye. Noneho tuzabaha ibyari ku meza biganirwaho ko tubifiteho amakuru, nkuko mubizi radiyo umwe murabizi neza ko mfite rwose mfite imiyoboro iri connected mu karere k'ibiyaga bigari, amakuru y'ubutasi, amakuru ya diplomasi, ibyinshi biba biganirwa inyuma y'inyegamo, tuba tugenda tubikurura buke buke cyane. Mugatsiko nabo barabizi ariko ntibabibatangariza kuko nabo bafite izo bita chaîne diplomatique biba binyuzwamo, ariko ntibabivuga kubera ko biba bibagusha hasi. Bavuga bati abaturage b'Abanyarwanda baducishamo ijisho, ariko image yonyine yivugira kubona Fatshi afata rutemikirere akaza kurandinga hariya Entebbe, ukabona Museveni amwakira amwinjiza muri mu nzu twakwita ko ari muri presidentielle, muri presidence, aho wabonye Fatshi nta gihunga nta ki tete a tete ari kumwe na Museveni. Ibi byose hari icyo bivuze, abazi ko image cyangwa amafoto avuga bazi icyo bivuze, bazi menace irimo kuri buriya butegetsi bwa Paul Kagame. Kubona Kagame yabonye iriya foto ya Museveni n'umuntu bita Fatshi Entebbe hariya, hari icyo bivuze. No kuza kuba yamwumva hariya i Bujumbura, muzi ko Fatshi araza kuba ariyo, hariyo n'inama igomba kuhabera murabizi y'abaperezida. Akeka ko Kagame azaba ariyo, byo nabyemeza. Ushobora kuzatumayo undi mu ministre, undi muntu. Ibi byose turababwira ko ari ibirimo bigenda byototera iyi ntambara Paul Kagame yimuriye hariya muri Walikale, hari icyo bivuze, hari icyo baza kutwereka, kandi tuzabaganirizaho ibi byose birangije. Ariko nk'uko tubiziranyeho, izi zose ni strategi zirimo gukorwa kugira ngo iyi ntambara ya Paul Kagame na M23 izashyirweho iherezo nta dega nyinshi zibaye, kubera ko umunyagitugu we Paul Kagame yifuza kuzasiga akarere kose ka ku muriro. Ariko ibi byose hari igihe tuzabibona mu mahirwe, nkuko nabivuze ko umwanzi waba ari inshuti yawe, kandi nta mwanzi uhoraho muri politiki. Bita Paul Kagame ashobora kuzisanga mu kibuga ari wenyine agomba kurwana izi ntambara, kandi azengurutswe hose bamureba bati wa mugabo we barakubwiye ntumvishije, wa mugabo we UN yakubwiye ntumvishije, wa mugabo we Amerika yakubwiye n'Abongereza ntibumvishije, none bagabo ifashe. Ibi byose
abajwe b'abajenerali n'abakoloneli bari abadepite n'abasenateri bicaye inyuma bagakoma mu mashyi ngo Kongo n'umurambo ngo bazayitera igihe bashakiye, ariko ibi byose ntibamenye ko na nyina w'undi abyara umuhungu. Rero mwarabonye ko FDL nayo yagize iti Paul Kagame harageze ko uganira na opposition. Ntabwo FDL yivuze yonyine, kuko na FDL nayo iri mu mubare wa opposition w'abashaka ibyo bijyanye. Natwe mu nshuro nyinshi cyane muri MRCD, MRCD musanzwe muzi igizwe na Pederi Humure ya Paul Rusesabagina na RRM Rwandese Revolutionary Movement, ni kenshi twakomeje kugenda dusaba abagabo ba Kigali ibiganiro, ndetse naho MRCD yinjiriye muri RBB. Mu RBB naho inshuro zitari nkeya intumbero yacu twakomeje kubwira abagabo ba Kigali ko izi ntambara n'umutekano cyo mu karere bizakizwa n'ibiganiro by'Abanyarwanda, kuko ipfundo ry'umutekano muke mu karere ni buriya butegetsi bwa FPR bwahisemo politiki y'ubushwanye n'amahanga, aho guhitamo politiki y'ububanyi n'amahanga, aho twakagombye gushyira imbere kubana neza n'ubu duturanye, kugira ngo niba duteye n'imbere tuzamukire rimwe twese, kuko ntabwo u Rwanda ari akarwa kazaho konyine. Ibi byose ni mugenda mubona Banyarwanda n'Abanyarwanda rero, ibi niko bigenda byihuta cyane. Iminsi nabwiye ngo abantu twamenye kuganira kuva mu kwa karindwi, nababwiye ko bijya kwegera mu kwa 12 tuzaba dufite ishusho y'ino ntambara. Mubona ko kwa 10 kurarangiye, twinjiye mu kwa 11, ku kwa 11 kurazamo impinduka nyinshi cyane, kandi ntiraza kubera agatsiko kwa 12. Ibyo byo simbizi nimubimbaze, ariko ibyo nabamenyesha cyo nuko hari byinshi cyane kuri ground bigiye guhinduka, hari byinshi cyane muri kiriya gihugu cyacu bigiye guhinduka, kubera ko ubwiyahuzi barimo cyo gukora byo ntawabipredictinga. Paul Kagame muramuzi, ibintu bye n'iby'umwijima, ushobora gutungura mu gitondo ugasanga ateye guma akavuga ati kama mbaya mbaya, bimeneka bimeneke. Akaba niyo mpamvu tuvuga ngo turi mu bihe bibi, turi mu minsi mibi, aho rwose tuvuga ko Banyarwanda Banyarwandakazi, mugumye muceceke, mugumye mugire mute. Icyo mugomba kumenya cyo ni uko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Inkuru yacu rero, reka tube tuvuye kw'ibi bijyanye na geopolitiki mu karere ku bintu bihagaze, n'ubundi nkuru dufite nayo ijya gusa n'ibi ngibi. Nanone Banyarwanda Banyarwandakazi, mwigeze kumva mu kwezi kwa karindwi aho ngaho, aho umwana w'umunyarwanda witwa Axel Rudakubana, papa wiwe akaba ari Rudakubana wahoze ari na Kadogo, wabaye mu ngabo za FPR, kaza kujya gutura mu Bwongereza aho bita South Park. South Park aho ngaho akaba ari mu mpera z'amajyaruguru y'Ubwongereza, aho ngaho urimo witeganye hateganye South Park iteganye n'ubundi no ku mupaka w'igihugu cya Ireland, hagati hanyuzemo inyanja y'amazi. Kuva South Park uza i London, niba nibuka neza, ndumva naragiyeyo, ubanza kunyura Birmingham, wava Birmingham ukabona werekeza London, n'urugendo rw'amasaha agira nko kuri ane, niba nibuka. Muri train numva twarakoresheje amasaha nk'atatu n'iminota 40 cyangwa ane, ntago nibuka neza, ariko nibuka ko kuva South Park aho ngaho njya London namanje kusura famiye imwe ahantu bita Birmingham, noneho nkagumanuka London. Numva byamfashije hagati y'amasaha atatu n'igice cya amasaha ane, sinibuka neza. Muribuka uriya mwana Alex Axel Rudakubana wari urimo wakurikiranyweho kwica gutera abana 10 ibyuma barimo n'abatoza, hagapfamo utwana tw'udukobwa dutatu, uhaje kumenyekana noho ibindi birenze ibyo ngibyo ku byaha aregwa, hagiye kwiyongeraho noneho kuregwa ibijyanye n'uko ngo burya bajya gusaka iwe. Polisi ntigeze bitangaza cyane, babanje kubikoraho babanje gukora iperereza ryimbitse, burya ngo basanze iwabo wa Axel Rudakubana ibiseho arume biologique, bamusanganye uburozi bwitwa
Ricin akaba ari uburozi bukomeye cyane, ni arome biologique iri toxique, uburozi bukomeye cyane. Ko mu bushakashatsi nakoze nasanze ari uburozi bukomeye cyane ku inshuro 600 ugereranyije n'uburozi bwa cyanide. Sinzi niba mubyumva. Uburozi bwa Ricin burakomeye cyane inshuro 600 iyo ushatse kubugereranya na buno burozi bwa cyanide, ari nayo mpamvu babushyira muri arume biologique yasanzwe hari. Nababajije abantu b'abasiyantiste uburyo ibintu nk'ibi, ubundi ni za produit industrielle bishobora kugira mu maboko y'umwana nk'uyu. Umuntu arambwira ati ibi ngibi bigirwa na za guverinoma cyangwa n'abandi ba n'izindi kompanyi zibiherewe uburenganzira na guverinoma, kubera ko kuva muri 1988 hagiyeho amategeko muri za UN agenga gutunga mwene izi arme biologique, hari naho bibujijwe. Ibi bintu kibarutse uyu mwana yaje kubigeraho gute kugira ubwo agira ubwo burozi? Bakaba baramusanganye iyi Ricin ndetse n'igitabo cya jihadisme cyerekana uburyo bakora ubwo bwiyahuzi bwabo mu izo ntambara. Ibi bintu ukabigarura wabigeza mu Rwanda kwa gutwa kwa kuntu bajya batumaho abana bo muri diaspora bari hagati y'imyaka 10 na 20 ngo bajye kwigishwa amateka, ariko mu byo twaje gusangamo ngo bigishwa no kuneka, bakigishwa no kurwanya umwanzi aribyo bita ngo kwanda. Ni ukuvuga ngo abo intelligence zo mu Rwanda b'abicanyi ba DMI bo mu Rwanda batagera bakoresha ba bandi bahatuye. Niba ari umuntu bashaka mu Bwongereza bakoresha muri diaspora mu Bwongereza, niba mu bashaka muri Canada ubwo burozi cyangwa ubundi bwicanyi bakoresha muri Canada, niba ari abo muri Amerika bakoresha muri Amerika, niba ari muri Mozambique bakoresha muri Mozambique, niba ari b'i Buruseli bakoresha b'i Buruseli. Bano bana bose mwagiye mubona mwabonye ko ari abana b'intoranyi, aba bana bajyanwa muri kujya kwigishwa ngo amateka, iyo ni teme ni narrative babyita, iryo ni izina byitwa kugira ngo hatazamo kubakeka. Ariko ubundi mu byo bajya kwigishwa harimo ngo gukunda igihugu. Gukunda igihugu bwa mbere habamo kukitangira, kukitangira bwa kabiri habamo ngo guhashya cyangwa no kurwanya umuntu wese utavuga neza leta y'u Rwanda, harimo kumwica, kumuhungeta, kumutesha umutwe no kumubuza amahoro kugira ngo n'akazi kamunanire. Ibi byose bikaba bijyana n'amarozi anyura muri za ambasade. Wareba ubu burozi bavuga bwa uburozi bamusanganye iyi arme biologique bamusanganye ni toxique inshumbi 600 bigiranyije na cyanique, uburozi bwa Ricin akaba ari uburozi iyo babuguha bashobora kubuguha mu buryo butandukanye. Bashobora kubuguha ari poudre bakayishyiraho muri envelope bakayikohereza mu bantu bibuka neza muri 2004 mu kwezi kwa kabiri muri Sena no muri Maison Blanche habaye igitero cy'uburozi bisaba ko bafunga hafi ibyumweru 2. Irezuma ke byavumbuwe mbere y'uko bifungurwa, ariko bari bagize icyo gitero cy'uburozi bwa Ricin. N'uburozi bukomeye cyane, bashobora kubuguha nka poudre, bashobora kubushyira mu cyo kunywa, bashobora kubushyira mu cyo kurya, kugira ngo mumenye ko uburozi bukomeye umwana yari afite kimwe cy'icumi cy'igarama. Igarama rya poudre muzi ukuntu ringana, kimwe cy'icumi cy'igarama cyica umuntu w'umugabo ufite ibiro ijana mu gihe gito cyane. Iyo babuguhaye ubunyoye se, ubunyoye cyangwa uburiye, buragenda bugashwanyaguza mu mara, mu gifu, bukagenda bukataka umwijima, bukataga iyo bita urwagashya, bukataka icyo bita pancreas.
agasabo k'indurwa ndakeka. Iyo ubuhumetse biragenda bigahita bishwanyaguza ibihaha. Ibimenyetso byayo guhitwa, kuribwa mu nda cyane, kudiyara, ku no gucika intege no kubabara mu mutwe kandi hakavamo urupfu. Iyo sho kugira ni sho kugira yihuta, ntabwo bitinda kugera ku rupfu. Kandi hari abantu benshi cyane muri Kigali twagiye tubona impfu zabo bapfa bababara mu nda, mu mara, mu gifu, mu myijima, mu nzagashya, byose byabaye byashwanyagurikiye icyarimwe. Ibi birimo impfu za bariya ba Jean Jacques Musemakweri. Ugiye kureba ibimenyetso nasanzemo ni ibi ngibi, ukajya kureba impfu z'abantu ntuzi, numvishije memo n'umukobwa Rwigara, Anne Rwigara, ari nuko yafashwe, yafashwe aribwa mu kujya kugira mu hopitali, basanga inyama zo mu nda zose zashwanyaguritse. Ibi bimenyetso naje kure n'abandi benshi tujya tubona muri Kigali, ya makanseri adashira. Urabona ko uburozi bwa Ricin ibimenyetso byabwo ari kimwe na kanseri, arizo za kanseri prematire mujya mubona, umuntu akaba ngo yari muzima ariko mu gihe runaka ngo ni kanseri, ngo basanze inyama zo mu nda ngo zashwanyaguritse, imyijima, ibiki byose ku buryo butunguranye. N'ubu burozi basanganye umwana Axel Rudakubana. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nongera ngaya ababyeyi bakomeza kohereza abana izi ngimbi z'abasore n'inkumi ngo bajye kwiga gukunda igihugu mu Rwanda, bajya kubigisha kuroga, kubigisha kugambana no kuneka. Igikurikiyeho ni ukumenya ngo uyu mwana ungana gutya, ubu burozi ubundi butungwa n'ibihugu, butungwa na kuko ni ibintu bikoreshwa icyo twita ibintu industriyeri, ntago ari ibintu bipfa gukoreshwa, ni ibintu bifite regulation za guverinoma, ntago ari bumwe upfa gutunga ibyo bintu. Izo laboratwari ziba zizwi zifite na lisanse zo gutunga ibyo bintu, cyakora bimwe mu bihugu bya Afurika bitanazigira. Ariko nkuko tubizi mu burozi bavuze badani munyuza hariya muri laboratwari yiwe bakoresha mu kwirimina abantu haba mu Rwanda ndetse no hanze, ibimenyetso byabyo ni ibi ngibi. Numvise ko ngo bigenda byica mu gihe kirekire bitewe na kantite baguhaye. Aha nababeretse ko mu rugero bampaye ni uko ngo kimwe cy'icumi cya gram cy'ubu burozi bwa Ricin cyica umugabo w'ibiro jana mu gihe gito. Ni agapudure gake cyane ushobora kubusangira n'umuntu wajya muri tuwarete agahita afata agapfunyika kiwe agahita amena mu kirahuri cyawe cya byeri, ukagaruka nk'aho nta cyabaye. Wagira mu rugo ugatangira kumva ubabara mu mara, impyiko, imyijima, ukavuga uti wenda nuko ni hangover irimo kunyica, wenda nanyweye ntariye, byatangira gukomera. Wagira kwa muganga ngo ngo basanze ari kanseri, ngo yari yamurenze, ngo impyiko, ngo ibiki byose ngo byangiritse. N'ubu buruzi basanganye umwana, ukaba ariho noneho byaje kuba ikindi kibazo. Twabonye ko na polisi mu kwanonsa ibindi byaha agiye gukurikiranwaho babaye nk'ababwira abaturage b'Abongereza bati nyamuneka mutongera gukora imyigaragambyo no kugira gute, mwihangane polisi irimo bikurikirana, hazamenyekana ese ibi byageze mu maboko y'umwana gute. Bigaragara ko aba bantu bohereza abana babo mu Rwanda ngo bajye kwiga gukunda igihugu nta kindi bavamo, ni abangaba bazaba abateroriste. Nkuko kaba yavuze ko ngo bafata abana bakaba brainwashinga, bakabateramo ibyo kiringi mashini ishaka. Dushimire umuntu bita General James Kabarebe yatubwije ukuri ati abana banyu turabafata tukabadeformata, tukabaformata,
tukabateramo ibyo dushaka ko bakora ibi bintu hano Edmonton. Ndibuka higeze kuza groupe yari irimo abadepite harimo uyu Bamporiki, harimo uyu mudepite Rukumbura, ngo bari baje kwigisha abana bo muri Edmonton b'urubyiruko b'abangavu n'imigirigiri ngo bajye kubigisha gukunda igihugu. Ndibuka ko uwo munsi nakoze ikiganiro mvuga nti babyeyi mwohereza abana banyu kujya kwiga kuroga, mumenye ko hari byinshi bizwi kandi bizavugwa. By the way, nongere mbaze abanyarwanda mutuye Ottawa, ese attaché militaire wa ambasade y'u Rwanda yaba gihari? Ese niba atagihari byamugendekeye gute? Nimero yanjye murayizi, inbox nkeneye ko mumbwira. Attaché militaire y'u Rwanda Ottawa arahari? Niba atagihari se byamugendekeye gute? Nshaka kukonfirima mu makuru mfite kandi yizewe. Ibi byose narababwiye ngo na wa muri RCMP wakoreraga Kigali hano za Calgary Red Deer Edmonton byafashe imyaka ibiri kugira ngo bamugweho nabo bakoranaga bose. Ibi byose muzabibonesha amaso. Narababwiye ngo ntore ntore kazi mugumya kwiruka cyangwa gukoreshwa mwaya mabi ya kiringi mashini ejo cyangwa ejo bundi bizahinduka, kandi mwe mwese muri inyuma cyangwa muri mu mabi hari ibyo muzabazwa. Hari igihe mwibeshya ngo ibyo mukura ntawe ubibona, ngo mufite amayeri menshi ya FPR, ngo amayeri 1,100,000, ariko tuzababwira ngo uwiba yububa abonwa n'uhagaze. Ibi byose bidusanga hano banyarwanda. Iyo ntabwo byoroshye rero birabaje kubona uyu mwana w'imyaka 17 nyuma yo kwica abana batatu mu gihe barimo bakora iperereza noneho baramusanganye iyi arume biologique ni toxique, iyi toxique kurusha cyanide inshundura itandatu. Banyarwanda mwajya mwibaza ngo abantu banyu bazira iki? Ibimenyetso by'ubu burozi nimo murabibona ko byataka uburozi wabuguhaye mu byo kurya, mu byo kunywa buhumetse, byataka impyiko, byataka inzagashya, byataka mu mara no mu gifu, byataka n'imyanya y'ubuhumekero harimo n'ibihaha. Kandi urebye impfu zikunda kugaragara hariya hose, arizo bavuga ngo ni kanseri ngo yari yaramurenze, umuntu akabaho ngaho kanseri giturumbuka ngo pa icyumweru kimwe umuntu akaba aragiye. Ibyo munda byose byashwanya gutya. Izo ni zo mpfu zeze hariya na Jay Polly yapfuyemo, murabyibuka? Jay Polly yapfuye, ibyo mu nda byose byashwanyaguritse. Barabeshya ngo yasize inzoga z'inkorano. Ibi ni ibintu abantu bagomba kumenya ko burya si buno, kuko n'agahishe kazahishura. Banyarwanda rero cyari ikiganiro nkoze ngira ngo mu rwego rwa breaking news, kandi ibintu bikomeye cyane. Ujya tubabwira ngo mwe mu bana radiyo y'ubumwe ntabwo tuzabatenguha, kubera ko mu mpande zose muri kona zose z'isi tuba duhari, kandi amakuru tugenda tuyabonera igihe, kandi mukomeze gukora subscribe ndetse like and share, kandi mujye mwibuka gusiga na komenteri. Abandi nimero yanjye murayizi, ufite icyo abona cyagezwa ku banyarwanda mujye mukiduha, kuko ibi byose tuba tubishyira on record. Tubaho tutabaho ibyo twavuze bizagumaho. Abajya bibeshya ngo François na radiyo y'ubumwe buriya tamuhitana bambona za menace si nyinshi cyane, ariko nababwira ngo ikibazo ntabwo ari ugupfa. Umuntu bita nyakwigendera nkuru nziza yavuze ngo ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntazagira ikintu ukibukiraho. Ati kandi aho gupfa nk'imbwa wabimva, aho kubimbwa wabimva, kandi aho kubimbwa igihe cyose waba intara umunsi umwe. Kandi iki nababwira, burya na wa wundi wica abantu burya nawe arapfa, nta mpamvu yo gutinya gupfa rero. Na wa wundi wica abantu akigira igitangaza nawe atinya gupfa, ariko fiyondo farapfa. Na wa wundi wica abantu nawe arapfa, nta mpamvu yo gutinya urupfu rero, kuko twese tuzapfa. Ariko ikibazo ni iki? Uzapfa, uzapfana iki? Uzasiga inkuru ki musozi kubera ko bashyigikiye za kiringi mashini, kubera ko birirwa uzunguza ubudarapo bwa FPR ibamba abana ba rubanda,
uko ushyigikira FPR yirwa ibaga abana barubana bakizito barabaga bavanamo amaso bagira gute ba buriya mu ntwari barabaga bagira gute banyabandi bose bagashagaza bariya banazikoreye barabaga bakayitare kapiteni kayitare bazikoreye barabaga bagira gute bambegara baragenda barajanjagura rwose bagira gute bagwa butamba baragenda bararasa imitwe amasasu barajanjagura abo bantu bose mukumva ngo ingoma yacu ikomeye nimwe bicanyi babikurusha bariya babikora kubera ko mubirebera mugaceceka tuba tubabwira aho muri hose cyane cyane aho muri diaspora tubabwire ngo ibi byose biraba ntacyo muvuga abantu barapfa ntacyo muvuga barasenyera abantu ntacyo muvuga barica abantu ntacyo muvuga ariko nyuma y'ibi byose ibyo bigware hari icyo bizabazwa hano nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose ba senateri ba depite hari icyo abaturage bazabaza murakoze nari kumwe nanjye François Mutuyemungu ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe nk'ibisanzwe ibiganiro byacu nakadashira naho utaha kandi turabakunda murakoze. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.